ndakwifuriza amahoro no kugubwa neza mu byo urimo byose bitandukanye ndetse no guhirwa. Nimba bitameze neza, humura, bizagenda neza. Ndabizi neza ko atari ko bizahora. Icya mbere muri wowe umva ko bishoboka kandi bizakunda. Kora subscribe rero ube mu bambere bazajya babona inkuru zacu byoroshye. Like, share ni inkunga ikomeye cyane. Uyu munsi twagarutse mu kiganiro tubasobanuramo amazina, turagaruka ku mukunzi adusabye izina Marceline. Marceline ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki, rikaba risobanura umurwanyi ukiri muto, ukwezi, intambara. Iri zina rifitanye amateka n'umubumbe tuzi witwa Mars, wabayeho mu mibumbe tuzi iriho mu isanzure. Ibyo nawe ukoze ubushakashatsi ukajya mu bitabo bitandukanye wabona amateka yabyo. Reka tugaruke nyirizina ku izina Marceline. Iri zina iyo ari umwana w'umuhungu bamwita Marcel. Marceline ni umuntu urangwa n'ubusabane, ahora ari ahaba hahora urusaku. Niyo yasanga mutavuga, iyo ahageze arabihindura, umuntu wese akamenya ko aje. Ni umusirimu, amenya ibigezweho haba no mu myambarire, imirire, aho gusohokera ndetse n'amafunguro yiyubashye. Ni umuntu uzi kujya impaka kandi napfa kwemera. Niyo waba umutsinze arakomeza agahanyanyaza. Akunda ubwisanzure, ahangana n'umuntu umubuza uburenganzira bwe, kandi iyo yisanzuye nibwo Marceline akora neza kurusha kumushyiraho amategeko. Ibijyanye no gukundana ntabwo bifata nk'ibintu bikomeye. Iyo umukunze aragukunda, kandi iyo ugiye akunda abandi. Bisa nk'aho biba bitamufasheho cyane, abashaka kwiga ibintu we ubwe yiyumvamo kurenza uko babimugiramo inama. Agira umwete mu kazi ke kugira ngo nibimushimisha aze kubona umwanya yasoje ibyo ashinzwe, kugeza aho nta n'uwamucira urubanza mu nshingano ze. Agira ubuntu, asaranganya n'abandi, kandi n'ubumenyi yabo ufite abusangira n'abandi. Ni umuntu ushyira mu gaciro, kandi amarangamutima ye ntayatindana. Kwishima kwe no kubabara kwe bimara igihe gito. Ba Marceline barangwa no gukunda imirimo yabo ndetse n'inshingano zabo. Barakora cyane kurusha kuvuga, bazi gutanga amakuru, bagira umutima wagutse, bagira impuhwe, kandi babasha kumenyera vuba. Baratuje, babasha kuba mu buzima bwose, bihanganira ibibabayeho, byaba byiza cyangwa bibi, babibamo mu buzima babayemo. Marceline ntabwo yapfa kugusiga iyo muri kumwe cyangwa hari ibyo muri, yaba mubana cyangwa hari ibyo mufatanyije. Iyo habayemo ikibazo murakomezanya mpaka mukivuyemo, ntabwo yagutererana. Komeza ubane natwe, ujye handika ibitekerezo, wandikemo amazina wifuza ko tugusobanurira, tuzabigukorera. Ngo bana natwe kandi ukomeze ugubwe neza aho uri hose. Nitwa Mucuti Jacques, nyite Nsashe cyangwa Papa Buzima, ndabakunda cyane.